Isiko n'imbwa, isiko n'imbwa, isiko n'imbwa, isiko n'imbwa, isiko n'imbwa, isiko n'imbwa. Uri guhengereza iwanjye mwa? Isiko n'imbwa, isiko n'imbwa. Ntabwo mvishe ukuntu uri imbwa se. Ntushaka nkora iki? Ariko nkibaza impamvu abana bansuzugura, birirwa abana bamfata nka bajeyi, abana nababwira ikintu ntibanyumve, kumbe ni biriya bigambo yirirwa ari kubatungeramo. Si wowe uriya mugore umutunze mbibinyononge se? Ubwo se ari nkayo wakora iki? Ari nkanjye, ari nkanjye, uzi ibintu namukorera? Nari guhita musoke nkaba mushize hasi, urumva, nkaba mushize hasi. Nkaba mufashe ndabifashe, ndabifashe. Reba ukuntu ngize. Nje ni kuri buriya nari guhita mbigenda. Unyeretse uko wari kubigenza, ngereka nze nkwereke ukuntu ngiye kubigenza. None muri kino gusa urakoze. Mwaramutse mute? Ibyo birayi byawe si Byose ariko hari umunsi uje wakutiye, bimeze ute? Nanjye mpereza nterure k'uwo mwana. Ni amahoro si kamanza musiye. Siga iki? Nyoko ni bwakazi, nyoko ni bwakazi, nyoko ni bwakazi. Uvuze ngo iki? Uri bwakazi nyine. Papa gasi uvuze ngo iki? Njye sonye isimbwa. Nturwane. Cyangwa se muri magambo umaze kuvuga. Na nsubiye. Kubita, kubita, kubita! Kumbe nawe ni iki ngiki cyari kikuzanye? Njye nakubona.